Oya n'ahandi hari ahantu perezida w'urukiko yavuze ati twaraperereje dusanga n'ahandi hantu Jolly yaraziranye nande wenda tuwe ngari ikintu bapfa wenda bapfisa umucamanza wasobanuye avuga ngo yari gusubikirwa ariko haba bamwunganira haba Jean Paul nta numwe wavuze ngo mumbabarire nakoze agaragaza yuko ariko sa ngaruka rero umucamanza yatangaje yuko zagira ku watutswe harimo yuko Miss Jolly Mutesi Jolly ngirango muramuze mwese kuba yarabaye nyamiga y'u Rwanda ndetse kuba anategura irushanwa rya Miss East Africa ndetse na ayandi ma event ibyo ngibyo rero ahuza abantu benshi ibyo ngibyo rero byashingirwaho byemeza yuko byamugizeho ingaruka mu buzima busanzwe ariko kandi kuko nibyo buriya muri cya gihe birabi byose byabagaho bise yabaye jene cyane wabona ko yigeze no kutangaza avuga yuko agiye no gutanga ikirego kandi koko riko byahise bigera icyo gihe ngo Jean Paul byatangiye kuvuga yuko yamaze kuregwa muri riba Jean Paul ubwo nyine nta aragumaho yarari abenshi twaje tuvuga ati aragaruka haramu guhereje abantu benshi baravuga ati 80% turamutahana ariko ibyo byaha bibiri biramuhamye ubwo agiye gukurikiraho gushaka ahubwo uburyo aya mafaranga miliyoni imwe yashyirwa mu gasanduku ka leta ashakishwa ntabwo uzi uburyo ashakishwa urayatanga ngo iyo utayabonye niba mbyibuka neza ni uko baza kureba mu mitungo yawe ufite akageraho bagashakamo agaciro gahwanye n'ayo mafaranga miliyoni imwe n'ibihumbi ijana bakaba ari byo bagira iki bajyana mu ihazabu nyine y'amafaranga aciwe so abari bamutegereje rero sha nta kundi ibyaha bibiri bimugumije mageragere ari gutukana mu ruhame ndetse no guhohotera ngo ndetse ntabwo yigeze abyemera aha urakoze bavuze ko girango Jean Paul yari gusubikirwa iki gihano ariko yemeye cyasaba imbabazi yakoze mu rubanza akavuga ati naragikuza ariko ndi gusaba imbabazi mu mbabari icyo gihe Jean Paul kuba asubikiwe imyaka itatu akayifungwa ari hanze atari ko ro byagenze gute we n'abamwunganira bose ibi byaha baravuze ngo ni ikosa ry'umwuga ntabwo ari icyaha cyamuhanisha cyangwa cyamufungisha basaba yuko ahubwo yagirwa umwere completely ntakurikiranwe ahubwo agasabwa n'imbabazi kuko uribuka ko yavuze ati ngewe nta n'icyaha nakoze ahubwo muzame award nk'umuntu wabashije ngo wateye ibuye ahantu akamenya ziriya kode akamenya ngo Vicky F yitwa nde VMF yitwa nde ati njye ndumva nkwire award kuko ndi umunyamakuru ucukumbura nkagera no muri ntabwo yemeraga icyaha umucamanza wasobanuye avuga ngo yari gusubikirwa ariko haba abamwunganira haba Jean Paul nta n'umwe wavuze ngo mumbabarire nakoze agaragaza yuko ari ikosa icyaha yakoze yego ari ikosa ry'umwe yego magabo yagarutswe cyangwa se ku bitutsi yajyaga avuga ngo akoresha mu buryo bwo kugaragaza ubugome bw'uwitwa wenda Jolly cyangwa se uriya mu minsi amagambo arimo empoli amagambo arimo akagome buriya njye nabonaga ko ari nk'ikintu ashobora kuba wenda yarakoze cyangwa se mu buryo bwo kwigaragaza yuko biriya binatabikuza bigambiriye ahubwo ari kugaragaza nk'ikibazo Jean Paul uzi uburyo abisobanuye yasobanuye ko ijambo empoli impamvu yarikoresheje ngo baramuhostinze bamaze kumuhostinga Jean Paul ni jealous aramubaza ngo
wabonye tweet ivuga ngo hari abagabo bamwe b'inyana zimbwa. We nawe mu gusubiza kuri iyo tweet aravuga ati njyewe nk'umuntu nka Nyampinga w'u Rwanda watinyutse kubanga abagabo n'inyana zimbwa bamwe na bamwe, niba yarivuze kuko ngo n'empoli. Nuko bisobanura ngo yashaka kwerekana ko nateye comment ngaragaza ko ari empoli. Niba nawe yaratinyutse kwanga abagabo n'inyana zimbwa, nayo nateye comment. No hantu nyine yerekanye ko nta cyaha kimuhama. Ahandi kuri mafi yavuze ngo ni Miss East Africa, uwayitsindiye ntabwo yigeze abona imodoka ye. Ati rero uwo mu vice perezida ni umusikama cyangwa ni iki? Ni empoli. So ni mafi ngo niho yagaragaye yerekana ko nta kosa ryabayemo. Wenda sinzi, wenda ntago nzi amategeko, wenda yabura navuga ati njye nabonaga nta kosa ryabayemo, tariko ubwo bigeze ahangaha mumbabarire nararikoze. Ubwo umushinjacyaha bambe umucamanza yanavuze aravuga ngo dukurikije uyaba Jean Paul ndetse n'abamwubanganira aribo Maitre Ibambe Jean Paul n'abayisabe, ati bigaragara yuko batigeze bicuza icyaha bakoze ngo bagisabire n'imbabazi. So bityo ntabwo twamuha igihano gisubitse, ntabwo twamusubikira bitewe yuko nawe ntabwo yemeye. Kuko wa mugani nk'ubu ngubu bajya bavuga ngo niba wakoze icyaha ukemera ukajya imbere y'ubucamanza ukavuga ati ni ukuri kw'Imana mumbabarire. Ntabwo nzi kariya amakosa, ntabwo nzi kariya. Ubwo nyine bavuga ubundi mu mategeko baravuga ngo ni nesa senyorera rwa bishatse kuvuga gute, bivuze ngo kuba wowe itegeko nubwo ryaba ryasohotse kandi twicaye ahangaha yego rirakugonga cyane kuko ryashyizwe mu bintu byasohotse. Ntabwo icyo nibaza rirategeko rihanishwa n'igihano kimeze gute? Ko nigeze kumva yuko ngo barabafata ngo bakabashyira hano ngo bakabunga babara kubunga bo mu gatanu yabisobanuye, yavuze yuko biharwa uhabwa igihano kiri hagati y'imyaka 3 n'imyaka 5 itarenze 5 yego, ndetse ni hazabu y'ibihumbi 200 500 kugeza kuri miliyoni. None we yagonzwe n'ibyaha bingahe bibiri utanga amakuru ndetse no gutanga yego. So ubwo niba rerere yabayemo mu rubanza simbiza oya dufite oya ndavuga kuri Jean Paul, ndavuga kuri Jean Paul niba rerere yabayemo yo kuba bataricujije ariko karakana ashyizemo ko kuvuga ngo iyo Jean Paul ryasobanuraga yuko twari kumusubikira yaza kwemera akavuga ati mumbabarire naratukanye, mumbabarire ntago nari nzi ko ari icyaha, numvaga ndi gutanga comment. Oriye rero Jean Paul we yavuze yuko ibintu yakoze ni amakosa ngo y'umwuga. Noneho bo bashingiye bavuga bati ntago ari uri gutangaza inkuru, ahubwo bigaragara yuko wari uri gutukana. Yego erere nari mvuze ntago wumvaga navugaga kuri erere nyine kuri timu ya Jean Paul ishobora kuba erere ngira ngo ntago mbizi kuko iyo Jean Paul aza akavuga ati mumbabarire naratukanye nakoresheje iryo jambo ntazi ko byagera hano ariko ntabwo bizongera bari kumusubikira. N'ubundi urumva uriya perezida w'urukiko we yavuze yuko impamvu yashingiyeho nyirizina yo kugira ngo adasubikirwa ubundi iyo wemeye icyaha ukagisabira n'imbabazi haba hari 70% ugomba gusubikirwa. So bivuze ngo Jean Paul ubwe ntago yemera ko yakoze icyaha, avuga ko yakoze ikosa ry'umwuga ari mu kazi. Kandi urumva Maitre Bayisabe n'ubundi ni umwavoka wa RMC. So bivuze ngo we yaje nk'umwavoka n'ubundi yaje kuburanira umuntu wakoze ikosa ry'umwuga. So bivuze ngo icyashingiweho cya mbere cy'ingenzi we ntago yemera ko icyaha cyabayeho, ni ikosa ryo mu kazi, ni ikosa ry'umwuga ryabayeho. Ese ikibazo noneho abantu kano kanya bashobora kwibaza ngo Jean Paul ashobora kuba yajuririra kino yego aracyafite iminsi 30 afite iminsi 30 yo kujurira ku buryo baza bakemera icyaha se bakaba babarirwa yego yaza akavuga ngo nkurikije ibyo nabonye si byo nsanze narakoze icyaha ariko ikibazo reka mbwire ikibazo bwantu gihari urabizi ko mu Rwanda haba hari imanza nyinshi cyane bro, haba hari imanza nyinshi ushobora wenda ushobora gusanga wamusize 2026 nuntu bamusubiye 2026 n'undi 3 ni nkaho yaba yayimazemo aka kanya. Rero njye icyo nababaza se iyi mikirize y'uru rubanza mwe muyakire mute
abanyamakuru cyane perfect none se nyine ko uko acyane gatozi kandi no n'ikindi no kugira ngo akwereke neza umuperezida w'urukiko kugira ngo akwereke neza yuko bari hano mu nzira zishobora kuba zatuma Jean Paul asohoka niko kubwira ati twategereje yuko wenda avuga ati mumbabarire nakoze ikosa tuba tumusubikiye none se harakwereka inzira zose kuvuga ati yaramututse kandi koko yarabivuze si yabivuze ese ibyo yavuze ni icyaha bigize icyaha none se nyine bigize icyaha ni ihe impamvu bigize icyaha ingaruka ko yabivugiye reka nk'umu ngumu mufu nk'ungu turi hanuka nk'ubiturushye nagiye kukurega nta cyaha wabukoze yego ariko igihe wandeze jamani bro jamaje kubicya nyine nagenda gutanga ndamutse ndangasaba imbabazi baravuga ati wenda ni nanywe icupa mu kubiturushyirwa mu mutwe ite nokuri ku imana mu mbabare aho namaje gusindukira namaje kubona ko nakoze amakosa namusabye imbabazi kandi namwe rwose njya kuba president w'urukiko namwe murabibona nakoze icyaha ariko ndagisaba imbabazi mu mbabare sibyo aho ngaho bashobora gushyiramo inyoroshyo bikurikije uko umuntu yasabye imbabazi tukakurikiza n'uburyo basiranye icyaha yakoze yagomba kuganishwa imyaka itanu ariko bitewe n'ukuntu we na Big Man basanzwe babanye ndetse n'ibyari byayimuteye turamuhanisha umwaka umwe w'igifungo usubitse uya n'ahandi hari ahantu perezida w'urukiko yavuze ati twaraperereje dusanga n'ahandi hantu Jolly yaraziranye nande wenda tuvuge ngo hari ikintu bapfa wenda bapfisambu wenda bapfa ko yamugurije amafaranga yego naho ngaho rero zari ni côté positif nyinshi zari ziri kujya kuri Jean Paul kuko akavuga ati uwo muntu ntawe nse mukuri nge nikoreraga inkuru uwo muntu ntawe nze ariko nyina zakongera akagongwa n'iki nuko atigeze yemera wenda avuga ati abasa naracitswe kugeza isaha kuri munsi wa Rone Jean Paul ntabwo yemera ko yakoze icyaha yego kandi urabyumva neza ubu rero kandi itegeko rihamya ko biriya yavuze oya ubu ngubu already byarangiye Jean Paul icyaha kiramuhamye ntago agikekwa umwanzuro w'urukiko oya Jean Paul ahamwe n'icyaha cyo gutukana mu ruhame kubangamira watanze no guhohotera watanze ubu ngubu iki giye gukurikiraho se ni ukureba nimba za jurira cyangwa se nimba yemera ahangaha abavoka niho bagiye kwita bakorera akazi bagiye kumureba baganire nawe nibumva yuko akwiriye kujurira bavuga ati tugende tujurire cyangwa mu bwati bro niyo bari buze kujurira batsimbara ku mwanzuro wabo bavuga ati twebwe n'ubundi batsindwa none se ko bakwerekana we wumva ari nk'iki kano kanya wasaba inuza Jean Paul Ibambe wamuburaniye oya nta aha nibyo kujya kukomveka Jean Paul uri muri gereza akemera icyaha akaba kwizima akaza hano agasaba imbabazi ni ijambo rimwe ubundi Jean Paul namubwire yaza kuvuga mu rukiko no kubata basa nakoze icyaha mu mbabarire sinzanabisubira nibyo ngibyo ntacyo narakosheje hafi imyaka 5 nakora narakosheje iyo kuvuga ngo nzagarara ngo nago byakora yabatunzwe n'iki se niba aricyo kwaza afite umunyamakuru kandi w'umwuga ariko nanone banamubwiye ati sohokamo uburetse gukora navamo nero usibye ko nadije gore hari ivuga ngo sohoka ugende uburetse gukora iyo nago rihari gusa njye w'ikintu navuga haba bumwunganira bagenda mu konvenke kuko imyaka 3 ntabwo ari mu cyamazemo amezi 6 ndakeka niba atararindwe ubwo asigaje imyaka 2 n'amezi 3 cyangwa ubwo asigaje imyaka 2 n'amezi 6 gutyo bro hano rugore je wasanga rundi muhanga dutaruye nguye kandi cyo shobana kwishyura no kwiyongera bitewe n'iki nuko umuntu yitwaye eh hari cyo ugira mwendo kayo ari cyo bita ikindi nanone hari ikintu bavuze yuko nanone ibintu bashingiraho ye batanga ibihano n'imyitwarire umuntu yarasanzwe afite yego ngira ngo ahangaha hari n'urundi rubanza Jean Paul yari afite ejo bundi yaburanye rwarwo n'urusanzwe nta muntu utaruburana aho ngaho rero izi mpamvu se ushobora kuvuga uti nimba afite ari kuburana urubanza rumwe afite n'urundi rwa kabiri Jean Paul ikintu twese nyine yego kuko bahita barebarega bahita bareba mu mwikaye bimwe ntabwo ujya nko gusaba akazi avuga ngo ugende uzane kuri menejisti icyemezo cyerekana imico n'imyitwarire yawe kiracyemezo rero niba warakasemo kiba gihari yewe bahita bavuga ati uyu mukapfa kuko bamufunze imyaka icumi imwe yo ku ndangamuntu ya kera atu twigendere reka twigendere bro ya ubwo Jean Paul nakundi ariko natwe tujye tuvuga ako emeye reka iyo umuntu agiye gukomura utyo agoma n'ingasire
tubanze turebe twebwe ubona twese turabanyamakuru turabanyamakuru bicanga tugira muri bari inkuru dukora eske mu byukuri ugiye ubanza ukicara ugatekereza inkuru ugiye gukora impact iri buze kuza kugira urakoze icyo ni ikibazo nabaza nanjye nakwibaza nawe nkakubaza ubundi cyambere cyo bro niwe ubona inkuru ugiye gukora utayikora ku muntu ufitanye isano sibyo cyangwa we bayigukozeho cyabaye gukozeho ari ibintu bya showbiz nyine bisanzwe uraye ryamanye n'uri ya byo ni ibintu bisanzwe sibyo ariko hatwe tujye tubanza turebe inkuru ugiye gukora koko urakwiriye gukora iyo nkuru neza niyo yaba ariyo rero nese ukuri kose ni ngombwa ngo uzane kose ukurambika inkuru kuyikora byo ntacyo bitwaye ahubwo amwe mu magambo ushobora gukoresha muri ya nkuru ashobora kuba agize icyaha none se reportage cyangwa se inkuru twa z'urubanza rwa Prince Kid uko turi hano twese ni twabikoze ariko hari umwe muri twe wenda ururimi rwaranyereye gake imaho ahari ni hariya nge namwifuriza kugaruka akasaba imbabazi birawo muri famille ya devie ya gatoye ni jagunci ya gatoye ngenda imwe ndabaza oya imi mbere yuko yitwa iradukunda imi cyangwa se JB Rwanda big man ndimo ndabaza ngo inkuru dukora twebwe ubwacu urabanza ugategezwa abantu inkuru ngiye gukora uwo ngiye kuyikoraho society iraza kuza kuyimarira iki cyangwa se yo iraza kuza kumusigira iki muri society iyo tuba tutabitekereza natwe tuba dufunzwe cyangwa tuba twarafunzwe ariko rero nanone biterwa na auditorio line y'umuntu akoreramo ushobora gusanga indi nkuru za politiki nanjye nkunda kuzikora cyane aho ugasanga yenda za nkuru wenda z'ubujajwa zacu zo kuri YouTube nanjye barazishyushyemo hari nabyo byawe indi nigeze kumva ejo wundi muravuga ati ujye unuka nkanjye duhuje iki duhuje akazi ariko wowe kujya uzana undi muntu usundi ujye utukana tukana ubundi gute urugero ngiye kuguha ugiye kuvuga warumbajije ngo iyo nkuru ngo ubona ngo ujya kuyikora ugendeye ku kintu kigiye kumarira abantu inkuru zose ntago zigisha ubuhinzi n'ubworozi sibyo wabona inkuru zo gutuma umuntu aruhuka mu mutwe akareba agaseka sibyo kuko none se kuri radio ntago habaho ikiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi akabona request line si bimariye icyo abantu kuruhuka mu mutwe umuntu akumva aleza kumva indirimbo ntese kuki ntajya aho ibiganiro bya comedy kuri radio ari nabwo bikurikirwa cyane se na theatre sibyo ubwo si iyo nkuru mu ndangagaciro zuzi z'igihugu ubamo n'amategeko agenga itangazamakuru gukora cyane n'amategeko agenga umuturarwanda muri iyo nkuru yawe uragerageza ukayubahiriza neza ku buryo yaba utabangamirwa kuko iyo ufunzwe ubangamiwe n'umuryango wawe ndetse n'uri kuyivugaho atabangamirwa cyane numva cyaba ari icyo ngicyo tukiberaho mu mahoro kwitaro ukajya kurya ukaryama none se murimo murabona bikurikije inkuru turimo kugenda dukora muri iyi minsi kuri YouTube siri tu niho iyo turimo kuvuga gutya inkuru dukora twibanda cyane kuri YouTube ntabwo turimo kurenga umurongo ibyo ndaza kubera kuki ejo bundi hari saga yari irimo kuba ejo bundi twese turimo kugenda tubaza uti saga ya jihadi ndetse na buryohe muzantu yari imajije kugera kandi twamajije kubona byamajije gutandukira umurongo bikagera hari turimo kubona twebwe abanyamakuru tutarimo guhita mu bibazo kandi dushobora kuba tuzigare kuryoshya gute ntabwo ndikumva irasaga nge ndabona nta n'ikibazo yateye ntabwo nyiha agaciro cyane nge ndabona nta kibazo yateye cyangwa se amakuru agiye nkuru uravuga yuko ngo ashobora kuba ari n'akantu bapanze bashaka kwikorera content kandi iyo urebye kwa buryohe n'ubundi ubona ko wari mu nyungu kuko niba akantu kose kabaye azahita atereka kamera akahita ayivugisha ni ibintu nyine utashingiraho cyane cyangwa se niwe wabona ko muvu ku ruhande rwanjye njyewe ubwanjye ni nzankareba muhire njye muhire nko bwa muhire twikorera akantu ejo bundi n'umuvugizi wa Ribu yaravuze ati hari icyo bita showbiz sibyo nitubona byarenze umurongo cyane tuzabyinjiramo ariko nibitarenga umurongo hakagira umwe muri mwebwe uza kurega tuzahita twinjira muri ya kayesi sibyo niwe njye nawe muhire tuvuganye sibyo tukagira ibyo tuvuga ariko nabwo ntidutandukire cyane zani ibitutsi bidafite 12 nk'uwarezwe nyine kwa kundi nawe uzi uri nko mu rugo ibyo utajya urenzaho nyine ubundi ntago wavuga ngo urarengera sibyo ubundi amategeko ukuntu ateye ikintu cyose ukora iyo mu gihe batarakurega iyo utararegwa utarajyanwa mu nkiko ntago kiba ari icyaha ariko niyo wa rwose watsitara ku muntu bisanzwe akakurega bikajya mu rukiko bakaguhamya icyaha rero umuntu uzakora inkuru bakajya kumurega azahura n'ikibazo
Bavu twisoreza. Emi reka dusoze reka dusoze ngirango hanga twari turi ni kongore butabera ku rukiko rwibanze rwa Nyarugenge twaje mu isoma ry'urubanza rwa Jean Paul Muneza ryari ku itariki 18 z'ukwezi kwa kane 2024 aho buri wese urahangaha ya umunyamakuru kwera ko no umunyamakuru mugenzi wacu aratunguwe bamwe namwe nago banatunguwe n'icyemezo cy'urukiko ariko bitewe n'ibyabaye kandi tuba tugomba kubyakira ntacyo wabihinduraho ubwo tubyagirwa bimeze gutyo niba ariwo gujurira tuzabimenya niba gutana ariwo kandi banyuzwe n'imyanzuro y'urukiko ubwo tuzagakira gutyo reka dushimye cyane abantu bose badukurikiye aha ngaha ndabwire ngo nyine update zazigomba kuboneka cyane.